yandikiye ibintu umuntu agomba kurya kugira ngo ashobore kuba yakora imibonano mpuzabitsina nziza iryoshye kandi yishimira. Umugabo arabikora, ariko umugabo yabikora ntamare n'igihe kanaka, agashobora kuba yatanamara n'iminota n'ibiri. Uri kumbwiraga bazibubashye cyangwa gotoka shitani, mbwira niba udakora imibonano mpuzabitsina. Iyo bipfiriye ku mugabo, reka mbabwire ikintu. Iyi mibonano mpuzabitsina ku mugabo byanze urugo ruba rwamaze gusenyuka. Ibiryo bya mbere bavuga ku bagabo bashobora kuba barya bishobora kuba byabahereza imbaraga kugira ngo zishobore kuba byabafasha kugira ngo bajye bakora imibonano mpuzabitsina iryoshye cyane. Mu gihe ufata ibi bintu byose ngiye kukubwira, nabyo bizagufasha cyane kugira ngo ushobore kuba wagira imibonano mpuzabitsina iryoshye. Hanyuma rero abadamu, hanyuma rero hariho ikindi kintu bapropoza ku badamu bashobora kuba barya kugira ngo bishobore kuba byabahereza imbaraga. Nizere rero yuko ibyo ngibyo byose mbabwiye ni mu byapurika mu buzima bwanyu bizatuma noneho uva kuri ya minsi ibiri ukora cyangwa ya minsi itatu ukora ujye ubikora buri munsi. Murakaza neza, murakaza neza muryango muhire. Murakaza neza. Chantalhakiza TV, murakaza neza muri isanga. Ni Chantal Hakiza, mama w'abana batatu, ndubatse, ntuye muri Amerika niho Imana iturindiye n'umuryango wanjye. Rero happy Saturday, wa gatandatu mwiza, Imana ikomeze kubana namwe. Hanyuma rero uyu munsi ni umunsi wa gatandatu, tugiye kwiga ibintu biri special. Tugiye kwiga ibintu abantu benshi bamaze iminsi bari kunsaba. Uyu munsi turaba so much professional, turaba professional cyane kurusha uko najyaga nigisha, system iyo najyaga nkoresha mu kwigisha. Uyu munsi ndaza kujya nkoresha gusoma cyane kurusha kuba navuga gutyo gusa bisanzwe. Rero nk'uko bisanzwe, ndi Chantal Hakiza, mama w'abana batatu, ndubatse, ntuye muri Amerika niho Imana iturindiye ngiye n'umuryango wanjye. So rero reka tutangire topic y'uyu munsi. Uyu munsi ni umunsi wa gatandatu. Umunsi wa gatandatu twiga imibonano mpuzabitsina hagati y'abashakanye. Akaba ngiye kuganira nabo. Ubushize muribuka ko nababwiye ko nzabakora video, ariko ntibyashoboka kubera ko abajene nabo bari baransabye video imaze igihe. Ndavuga ati reka mbanze niteho abajene kubera ko nabo barabikeneye cyane. Hanyuma rero uyu munsi topic tugiye kwigaho nuko nibyerekeye ibintu umuntu agomba kurya kugira ngo ashobore kuba yakora imibonano mpuzabitsina nziza iryoshye kandi yishimira n'uwo bashakanye nawe akabyishimira, ko kugira ngo babane mu rugo basa naho umwe ari kubeshya undi n'undi ari kubeshya undi, ugasanga umugabo arabikora ariko umugabo yabikora ntamare n'igihe kanaka, agashobora kuba yatanamara n'iminota n'ibiri, akabikora rimwe mu cyumweru, akabiri mu cyumweru. Abo bose narababonye muri komanteri, n'abantu benshi cyane banditse muri komanteri bari kuvuga kuri icyo kintu, hanabikora rimwe mu kwezi. Urumva yuko mu by'ukuri hariho ingo nyinshi zibabaye cyane gusita ku kintu cyerekeye imibonano mpuzabitsina, ariyo mpamvu nagishyizeho ku munsi wo kuwa gatandatu kugira ngo tukigeho, kubera ko iyo imibonano mpuzabitsina itagenda neza mu rugo, buriya n'ibindi byose ntabwo bishobora kugenda neza. Usanga hari umwijyane, usanga umugabo ari kujya hanze, umugore ari kujya hanze. So rero ni byiza yuko tubyigaho. Babandi bandika muri komanteri ngo toka shitani, ngo abazimu bashye, n'iki byose. Uri kumbwiraga abazimu bashye cyangwa ngo toka shitani, mbwira niba udakora imibonano mpuzabitsina, niba warashatse, niba ufite umugabo, niba ufite umugore, ntabwo ukora imibonano mpuzabitsina. Nese washatse umugabo kubera iki? Washatse umugore kubera iki? Wamushatse kugira ngo mujye mukora imibonano mpuzabitsina? Nta kindi cyatumye mushaka n'imibonano mpuzabitsina, nta kindi cyatumye mushaka. So rero mujye mwitonda, kubera ko ni ikintu twese abubatse twese turabizanyeho, ni ikintu dushyira imbere kurusha ibindi byose, yaba abakizwa yaba n'abatabakizwa. Twese imibonano mpuzabitsina ni ikintu kiri imbere, ariyo mpamvu navuze ati uyu munsi wo ku gatandatu reka aricyo dushyiraho, aricyo twiga,
kandi ntimukaza hano kuri televiziyo yanjye ngo murebe gusa ibintu byerekeye imibonano mpuzabitsina nibagirwe n'ibindi. Hariho n'ibindi nigisha buri munsi ngira topic. So reka nze mbasobanure kuri topic ngira buri munsi kugira ngo mujye mureba, mujye mugerageza kugira ngo wenda urebe ku muso ku wa mbere, umunsi wa kabiri urebe ibintu nigishije kugira ngo nabyo bigufashe kubera ko nabyo birakeneye mu rugo. Ku muso ku wa mbere dusengera ingo zacu. Ku munsi wo kwa kabiri twiga kuri communication, ibiganiro hagati y'abashakanye. Ku munsi wo ku gatatu dusengera abana bacu, ibyo byose video ndayisohora ku munsi. Ku munsi wo kwa kane twiga uko tugomba gukoresha imitungo yacu hagati y'abantu bashakanye. Ku munsi wo ku gatanu twiga uko tugomba kubana n'imiryango yacu, aho twakomotse naho twashatse. Ku munsi wo ku gatandatu ari wo munsi twiga imibonano mpuzabitsina hagati y'abashakanye. Abari muri groupe murabizi yuko turabyiga byimbitse, abantu barabaza ibibazo nkabasubiza, nta kibazo na kimwe umuntu ashobora kumbaza ngo ndeke kumubonera igisubizo kubera ko numuhamagaro wanjye noneho byongeyeho ni ibintu nize. So urumva rero biroroha cyane kugira ngo ushobore kuba nabisobanura kurushaho. Byaso buriye umuntu agiye agashaka n'ubumenyi nabyo birafasha cyane kugira ngo ashobore kuba yafasha abantu. So noneho rero ku munsi wo ku munsi wo ku cyumweru twiga uko tugomba gukora isuku y'umubiri wacu naho dutuye. Ibyo bintu byose mbabwiye muri uyu mwanya ni kubera ko nakoze research cyane nkuko mbabwire ngo nabyigiye narabanje ndabyiga hanyuma noneho nyuma yaho ndavuga ati okay, so noneho reka nkore research. Nkora research mbona ibintu bituma ingo zisenyuka muri iki gihe kubera ko ngenza hano naje kugira ngo mpagarike ibintu byo kujya divorce. Divorce nicyo kintu naje guhagarika. So rero kugira ngo uhagarike divorce ni kugomba kumenya ikiyitera, hanyuma wamara kumenya ikiyitera ukamenya no kuntu ugomba kugira gute kubikosora. Yeah, so ubwo byari ngombwa ko mbamba kubabwira ibyo nkora byose kugira ngo mujye mumenya ntago nigisha imibonano mpuzabitsina gusa. Nino mudamu senga, nkunda Imana cyane, abaza bivugisha ngo toka shitani ngo bazimubashye. Menye yuko nzi Imana, ntago naje kuyobya abantu, naje kugira ngo nigishe abantu bashobore kuba bagira bashobora kuba bahumuka. Kuri video nakoze yo kuvuga ngo imibonano mpuzabitsina igomba gukorwa buri munsi hagati y'abantu bashakanye, abantu benshi bamwe twabyumvishe kimwe, abandi nkuko nabivuze ntago twabyumvishe kimwe, kandi koko ni ngombwa ntago twagomba kubyumva kimwe kubera ko abenshi ntago babyumva yuko umuntu washatse ashobora gukora imibonano mpuzabitsina ya buri munsi. So ariyo mpamvu hari kuba divorce nyinshi cyane kubera ko noneho byongeyeho umubare munini w'abagore ntago bashobora gukora imibonano mpuzabitsina buri munsi. So ariyo mpamvu nyine divorce ziri kuba kubera ko umubare munini w'abagabo ushobora gukora imibonano mpuzabitsina buri munsi no ku munsi ashobora no kubikora inshuro eshatu. So urumva rero yuko imibiri y'abagabo n'iy'abagore iratandukanye, ariyo mpamvu naje kugira ngo mbigishe uburyo dushobora kuba twagira gute buri wese amenye ko agomba gutwara umubiri we kugira ngo aze kuza gushimisha mugenzi we. Ya hanyuma rero noneho uyu munsi tugiye kwiga ku bintu noneho byerekeye ibiryo ushobora kuba warya kugira ngo umubiri wawe ukomere, ushobore kuba wakora imibonano mpuzabitsina iryoshye, iryohera wo mwubakanye kandi nawe ikuryohera. So nibyo byiza. So hanyuma rero ngiye kubanza ntemere ku bagabo kubera ko abagabo ni mwebwe mutwe w'urugo. Iyo bipfiriye ku mugabo, reka mbabwire ikintu, iyi imibonano mpuzabitsina ku mugabo byanze urugo ruba rwamaze gusenyuka. Kubera ko imibonano mpuzabitsina ubundi abagabo nibo bagikunda cyane, ari nabo bayidushyiramo cyane, niyo bayishyiramo abagore cyane kurushaho. Rero urumva iyo byamaze kwanga ku mugabo, urumva yuko aho babiri kujyana niho ahandi nyine usanga umugore yamaze kuguca inyuma, kandi umugore yamaze kuguca inyuma kaba kabaye umenye yuko n'umutima wose yamaze kurwara, nta nubwo agitekereza urugo rwanyu. Ya, so hanyuma rero noneho ibiryo bya mbere bavuga ku bagabo bashobora kuba barya bishobora kuba byabahereza imbaraga kugira ngo zishobore kuba byabafasha kugira ngo bajye bakora imibonano mpuzabitsina iryoshye cyane, bavuga spinach. Spinach ni pinari, pinari imboga za pinari. So ndibaza hari muzizi mwese ni spinach mu cyongereza, ariko ni pinari iwacu murabizi yuko turazihinga inyuma y'inzu,
ndabizi neza kuko narabaye muri Afrika ndabizi ko twarazihingaga n'imboga ugomba kugira gute wa mugore uri kunyumva muri uyu mwanya ugomba kujyuteka ukajyugaburira umugabo wawe basi nka kangahe mu cyumweru inshuro eshatu mu cyumweru bishobotse wana imbuzi mugabura buri munsi kubera ko imboga nziza cyane zizatuma umugabo wawe agira imbaraga na wa mugabo we bihahira umugore wawe kugira ngo umugore wawe ashobore kuba yagufasha kugira ngo ushobore kuba warya indyo nziza cyane ishobora kuba yaguhereza imbaraga. Hanyuma noneho ba proposa karoti. Karoti urashobora kuzirya biba byiza yuzuye uzihekenye nibyo byiza cyane ariko no kuzirya utetse nabwo ntacyo bitwaye. Hanyuma bakavuga noneho apple, pom. Pom ndabizi ko ni ikintu kitaba muri Afrika cyane ntabwo kiba muri Afrika hose ariko numvishe ko mu bihugu by'iwacu naho byaraje noneho hano mu bihugu byo hanze byo ni normal birahari hose pom ntago wayibura apple ntago wayibura hano mu bihugu byo hanze noneho baga proposa intuzenye black strawberry so no kuvuga ko ni ntuze ni nkeri zira z'umukara ni wacu turazifite ziyazera wacu ndabizi neza hano muri Amerika naho zirahari no kuvuga ko zira nkeri z'umukara zirafasha cyane umugabo zituma umugabo zimwongerera imbaraga noneho ikindi avoka avoka ku mugabo iramufasha cyane nabyo biri mu bintu bimwongerera imbaraga ku buryo imibonano mpuzabitsina ishobora kuba yagenda neza umugabo yari avoka uzajya ugerageza kurya avoka ku biryo byawe bya buri munsi niba ubishoboye so ariko niba utabishoboye nta kibazo nka gatatu mu cyumweru cyangwa kabiri mu cyumweru nabyo ntacyo bitwaye icyangombwa niko ugomba kugira gute kubona iyo avoka mu mubiri wawe. Hanyuma noneho ibiryo ntuze niba mwagiye guteka ibiryo muzajye mwirinda gukoresha amavuta yandi asanzwe amamesa ntago ari meza cyane ntuze ubuto busanzwe ntago ari bwiza cyane ahubwo ntuze amavuta abasuggestinga amavuta avuga ko ari meza cyane ashobora kuba yagufasha na amavuta bita olive oil so ubonye iyo bita extra vinegar olive oil yaba nziza cyane ntago mbizi ariko nubwo washaka olive oil iyo ari yo yose nayo ni nziza cyane. Hanyuma noneho bakavuga ku bintu byerekeye ubunyobwa. Ubunyobwa ku mugabo urashobora kubuhekenya, byiza cyane kubuhekenya cyane kuko bituma bigufasha ku producing sperm mu mugabo. Hanyuma cyangwa bakabigutekera cyangwa ukabiteka ubunyobwa ugateka isupu y'ubunyobwa ariko ukirinda gushyiramo amavuta ukayitogosa hanyuma wenda ukamena nko ku biryo ibyo nabyo biraza kugufasha ariko kubuhekenya ni byiza cyane kurushaho. Hanyuma noneho ba proposa tomatoes no kuvuga ko urutomate urutomate ni rwiza cyane kururya ari rubisi ni byo byiza cyane kurushaho nibyo ba proposa kurya urutomate rubisi kubiryo byawe ku ruhande shyiraho urutomate ruzagufasha. Abanyamerika baramaze kubimenya abanyamerika bakunda tomate cyane. Noneho mu gitondo breakfast yawe ibiryo bya mu gitondo bibaye byiza wakora oatmeal. Oatmeal ni ukuvuga ko kwakeri mwese murayizi iwacu zirahari na hano muri Amerika birahari no mu bindi bihugu byose birahari niyo bita oatmeal niyo kwakeri. Hanyuma noneho baga proposa watermelon. Watermelon ni biriya bintu bimeze nk'igihaza ariko iyo ubisatuyemo imbere biba ari umutuku iyo ubiriye rero biba biryohereye. Iriya watermelon yongera amazi mu mugabo ku buryo amazi nayo abakenewe cyane mu mugabo kugira ngo ashobore kuba yagira imbaraga zo gukora imibonano mpuzabitsina. Hanyuma noneho bara proposa ikintu cyerekeye inyama nyinshi ntago ari nziza cyane ku mugabo kubera ko bituma atagira imbaraga nyinshi cyane ahubwo icyo baproposa ifi bavuga ko ifi ariyo nziza cyane noneho byongeyeho ifi bita salmon hano muri Amerika abantu bari hano muri Amerika no mu bindi bihugu byo hanze murayizi simbizi mu bihugu by'iwacu ubwo abantu bari mu bihugu by'iwacu baraza kumbwira niba ihari bayita salmon ni ifi nini cyane hanyuma iyo uyisatuyemo imbere abari ntuze abari nk'umutuku ukuntu iri ya fini nini cyane ku buryo
tuvuge wenda nk'igice nubwo mwa muri famiye y'abantu batanu igice cyonyine gishobora kubahaza igice cy'ifi gishobora kuba cyabahaza ni nziza cyane kubera ko ibimeze nk'inyama ukuntu ku buryo undi unayikase rwose ku isahani ubona ari nk'inyama so ni ntuse rero ni ifi nziza cyane ba proposer so ku mugabo wa muri urukundo muri uyu mwanya uri ahantu ushobora kuba wabona salmon yikorere umugabo wawe na wa mugabo we yihahira umugore wawe kugira ngo ayigutekere kubera ko ni ifi nziza ishobora kuba yagufasha hariho ikindi kintu ba proposer ariko na ni ikintu kitabi wacu ikintu simbizi ntago mbizi neza ariko niba hari hizi na ki kintu cyacu no kuvuga ko kirahabi no kunyewe bita Austrian so no kuvuga ko ni ni nigifyera nigifyera I think so nigifyera so hano muri America barabikora hano hano muri America baragiteka kikaba ari kiza cyane kikaba kiryoshye cyane muri restaurant bajya bagiservinga iyo ngiye muri restaurant ndagifata so I mean nana rimwe ndagi propo umugabo wanjye ntago yabirya kubera ko naga kundi ibintu bikweduka naga shora kubirya hanyuma noneho kunywa amazi menshi aragufasha cyane wa mugabo we turi kumvikana mukanya noneho ukongeraho kunywa ka red wine niba unywa intuze niba unywa akantu gakaze wirinde kunywa amabyeri menshi cyane ahubwo niba unywa akantu gakaze fata nk'ikirahure kimwe ku munsi cyangwa kimwe mu cyumweru simbizi uko ukunda wine kubera ko ntago ariko abantu bose bakunda wine kimwe so rero urashobora gukora urashobora gufata ka wine red wine ni nziza cyane vin rouge ni nziza cyane nayo itanga imbaraga so abagabo ndumva nuko nguko bimeze hanyuma rero ngiye kunyarukira ku badamu naho ngiye kubabwira ibyo mushobora kuba mwarya kugira ngo namwe mushobore kuba mwagira umubiri woroshye ushobora kuba wakorohera umugabo wawe ushobora kuba wanezererwa n'imibonano mpuzabitsina mu gihe ufata ibi bintu byose ngiye kukubwira nabyo bizagufasha cyane kugira ngo ushobore kuba wagira imibonano mpuzabitsina iryoshye hanyuma rero abadamu baba proposer okra ni gombo imboga za gombo ni nziza cyane ku badamu kubera ko bituma abadamu boroha utabishoboye kugira ngo uziteke kubera ko wende umuryango utazikunda wayifata amazi ugashyushya amazi hanyuma warangiza ugashyira mu gikombe narigeze kubibereka ugashyira mu gikombe utakunda ntuze udakunda ibintu bitari bitaryohereye wagira wayikorera aho ngaho ukayishyiramo akamara nk'amasaha nk'abiri nyuma yaho ukayimimina ugakuramo amazi noneho ukanywa amazi ya gombo ni meza cyane igikombe kimwe mu cyumweru cyangwa ibikombe bibiri mu cyumweru ni byiza cyane kuko bizagufasha kugira ngo worohe cyangwa hari ukundi kuntu nabwo babigenza ukayishyira mu mazi ijoro ryose ukayishyira muri firigo hanyuma ukazayinywa ejo nabyo ni byiza cyane ariko udashoboye kuba wakora ibyo ngibyo byose ni byiza yuko ushyira mu mazi ashyushye hanyuma ukanywa amazi ya gombo ni meza cyane ni imboga bita gombo ndibaza umuntu wari wese ayizi nabo baba proposer apple fruit ya apple nayo ni nziza cyane pom ni nziza cyane ku badamu hanyuma noneho akandi karyoshye cyane ku badamu baba proposer shokola ku badamu ni nziza cyane umugabo we gurira umudamu wo ka shokola niba nawe wa mudamu umugabo ataka kuguriye nawe nyura mu isoko ukagurugure kamwe wenda mu cyumweru cyangwa mu cyumweru ufate nka tubiri ni shokola ni nziza cyane ku mubiri wacu ku badamu hanyuma noneho ba proposer kunywa kofi nayo iragufasha cyane kofi itari mu kintu na kimwe kofi ishobora kuba ari umukara gusa yonyine ya so iri umukara wonyine nta kindi kintu kirimo birafasha cyane ku mudamu nabyo bimuhereza imbaraga cyane kandi bigatuma umudamu yoroha hanyuma agaproposer niyo bita green tea mu kinyarwanda ntago nzi ko bayita ariko ndibaza hari ari icyayi cy'icyatsi I'm very sure babyananiye kubi translatinga mu kinyarwanda hanyuma bagaproposer fruit bita strawberry ni inkeri zira zisanzwe nazo ni nziza cyane ku mudamu wa mudamu uri kunda muri uyu mwanya umve yuko iyo fruit ni nziza cyane kuri wowe bizakorohera kugira ngo ushobore kuba wagira imbaraga noneho bagaba proposer banana ni umuneke gerageza kurya umuneke buri munsi ubishoboye
ariko niba utabishoboye niba udashobora kuba wabona ubwo bushobozi basi gatatu mu cyumweru umuneke ni mwiza cyane ku buzima bwawe. Hanyuma rero hariho ikindi kintu bapropose ku badamu bashobora kuba barya kugira ngo bishobore kuba byabahereza imbaraga, iyo bita beef. Beef ni intuze n'inyama y'inka. Inyama y'inka ni nziza cyane ku mudamu, ituma umudamu imwongerera imbaraga kandi gatuma ashobora kuba yaba flexible mu bintu byerekeye imibonano mpuzabitsina. Hanyuma noneho bagapropose na none red wine. Ya mwumva yuko iragumiza vert rouge ni nziza cyane ku bantu batanywa inzoga, wenda hari kugira ngo simbizi niba hariho vert rouge itarimo idasembuye ubwo bari ko wafata nabyo ni byiza cyane. I'm very sure niba bari propose ni kubera ko ari byiza. Hanyuma ikindi na none yogurt. Yaurute ni nziza cyane ku mudamu, itumurya umudamu yorohera umugabo, murabyumva namwe byo ndi kuvuga. Ntabwo ngiye kuvuga ibintu birambuye cyane. Kunywa amazi menshi cyane ku mudamu ni byiza cyane. So hanyuma noneho ibirayi bapropose patelos, ni ukuvuga ko ibirayi ni byiza cyane ku mudamu, bituma umudamu agira imbaraga agashobora kuba yagira gute ashobora kuba yakora imibonano mpuzabitsina iryoshye cyane. So nizere rero yuko ibyo ngibyo byose mbabwiye ni mu byapurika mu buzima bwanyu bizatuma noneho uva kuri ya minsi birukora cyangwa ya minsi itatu ukora ujye ubikora buri munsi. Sibyo. Kandi ntago ari itegeko kubikora buri munsi, ubishoboye wabikora buri munsi kubera ko ni ikintu cyiza cyane hagati y'abantu bashakanye, ni ikintu gituma muba connecte hagati y'abantu bashakanye, kandi ni nka siporo bajya bivuga abaganga, ni nka siporo mama uri gukora imibonano mpuzabitsina burya ni siporo ya hatari. Hanyuma kandi bigatuma mwiyumvanamo cyane kurushaho. Ya ndibaza ko ari ibyo ngibyo. Ubwo rero Imana ikomeze kuba mpera umugisha, ndabakunda cyane. Yari Chantal Hakiza mwa muri kuganira. Hanyuma ntiwibagiye gukora subscribe, liking a video, kora commentary, sharinga n'abandi, sangiza mu group primo, ahantu hose basangize iyi video. Nziko yuko igomba kubafasha mu ngo zanyu. Icyo nifuza niko nifuza yuko ingo zacu zubakika, divorce igahagarara mu izina rya Yesu. Ndabakunda cyane. Yari Chantal Hakiza. Bye bye. Murakaza neza muryango muhire, murakaza neza. Chantal Hakiza TV, murakaza neza muri isanga.